Haleluya. Turabaramukije nanone mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nanone turagarutse kongera gusubukura bwa buhamya twari twababwiye ko tuzababwira. Igice cya mbere twari twagejejeho, mu gice cya kabiri rero tugarukiye aho nari maze kugera i Kigali mbona nyine amashanyarazi ari imiriro igiye kuntwika. Nageze kuri mama antekera ifiriti, biba ari ubwa mbere ndiye ifiriti. Icyo gihe irananira ntariye numva bibishye, kuko urumva kugira ngo ubeho ugere mu myaka 15 utararya ifiriti byari ubuzima bukomeye. Ibirayi twari tubizi mu rwego rwo kubirya ku bunani, twakaranza amamesa mama yaje rimwe mu mwaka. Byo twari tuzi byari ibintu by'ingereko gusa, inyetse cyangwa se wenda twaba badushyiriyemo ikirunge tukaba twumva twariye neza, niyo mavuta twari tuzi. Nkimara kugera i Kigali rero ntangirana n'ubuzima bwo gucuruza, kuko n'ubundi urumva nacuruje nkiri mutoya nirwanaho. Ntangira gucuruza utuntu twitwa marato kuri soya n'ubunyobwa ku ikoroboyi, twikorera agataro ku nyanya, kuri voka tuzunguza za Kimironko no mu Biryogo na za Kiyovu hose. Ubwo kazunguza nyine kugira ngo ubone amafaranga. Ariko gihe kiza kugera intambara iraba, aho hantu ntari nagera ku ntambara naje kurwara imihango ndi kumwe na mama. Noneho imihango irambabaza cyane, nkamara icyumweru mboroga nk'umuntu uri kunda, mboroga kandi mva cyane bikabije. Hajya numva biri kundenga bitarekurana, byimuka nk'uko ibise byimuka bindya cyane. Mama arambwira tubanza barakuroze, reka nkujyane ku bapfumu. Aragenda anjyana ahantu bita Ikarembure kuraguzayo ku musaza wari uhari. Noneho umusaza ampa umuti ndawunywa biranga, ampa ibyo nisiga mpa n'ibyo nkenyera nzajya nambara mu ikariso nyine cyangwa se mu mweko. Akandi arambwira ati ntuzararukubiri n'uyu mushumi, ati rwose bizakira. Amafaranga nkayamushyira yaduciye, ariko nyine nta kintu byamariye. Kugira ngo abonye ko byanze kugira icyo bimarira, arambwira ati reka nkwereke ukuntu umuti ukora. Ati rero ngwino nkwereke. Ngiye kubona mbona umusaza avanyemo ipantaro, arafunguye na lisani. Hey, ati gira hino nkwereke mwana wa, ati ukuntu umuti ukora. Uko nyagera nkegerayo, uko nyagera nkegerayo, ashatse gushyiraho imbaraga ndasunika. Nari umukobwa w'imbaraga, ufite imbaraga nyine, umaze guhemburwa n'ikirayi cy'i Kigali. Nari maze kubyibuha, nari maze kumva nanjye meze neza, ndi kurya neza nyine, kubera ko no mu mutima wanjye nari narabwiye Imana ko nshaka kuzajya mu ijuru kandi nshaka kuzayubahisha, nshaka ko izankorera ubukwe. Sanga uwo mudayimoni agiye kunyicira iterambere, agasaza ndagasunika karabandagara ndasohoka. Ati rero ubwo nyine uzihangane, nta muti ubwo ntago uzakira, ni nibishaka bizarorere rwose. Mpita ntaha. Ndangije bukeye bya bintu birongera biragaruka, ndababara cyane, ndaribwa cyane, birankomerera cyane. Binkomereye rero, ubwo binkomereye banjyana ku wundi mupfumu wa kabiri. Mupfumu wa kabiri yasanze mu rugo. Urumva nari maze kwinjira mu cyiciro cyo gucuruza. Nashakaga nibaze kuba mwiza, abahungu baza no kundambagiza. Shaka kumenya umuhungu nzashaka uwo ari we, shakisha abayo gucuruza. Araza asanga mu rugo, yitwaga Loyizi, afite ihembe rivuga, mvugana naryo, yaritwaraga mu ikote. Ihembe rikavuga, nkaribwira ibibazo byanjye byose, nkaribwira ibyifuzo mfite, rikansubiza, mbese rikavugana nanjye nk'uko umuntu avugana n'umuntu. Noneho rero ubwo noneho arambwira ati ngwino mu nzu nkwereke. Arangije arambwira ati ngiye kukwereka ukuntu uzaba umukire. Ni yego. Afata umutasiga mu biganza wifu, azana igipapuro kitariho ikintu na kimwe, ati ngaho rambikaho. Ndambitseho hahita hazaho abana. Nibaza ukuntu nta karamu yafashe ngo ashushanye, nibaza ukuntu nta kindi kintu
nabonye akoresha nibaza ibyo bishushanyo aho bivuye numva biranyobeye. Ati rero ubu ngubu uzagira abana, ati ongera nanone uzane ikindi kiganza, ashyiraho umuti nanone, ndambika ku kindi gipapuro, hahita hazaho amafaranga. Ati uzagira amafaranga, ati uzaba umukire, ngiye kuguha umuti, ngiye kugukiza. Ni cyane rwose. Ati ngukure ku gataro pe, ubu wakize byarangiye, ni sawa rwose. Arongera nanone ahanagura ikiganza, asigaho undi muti nanone, ndambura ku kindi gipapuro, hahita hazaho imodoka. Ati ukabaye ngiye kukuzingura, ati dore bari mbese arambwira ati rero genda unzanire igi ku isoko, igi ndagenda ndarizana. Ati ntibakuzinze, ati ndabona barakuzinze. Ati rero kugira ngo ngiye kukuzingura ndi ngaho ibyo igi rikoze ku gitsina cyawe, ndikozaho. Twari babiri mu cyumba cya mama ari muri saro ari kwicururiza ikigage cyiwe, ndikojejeho. Ati rimene zana isahani, ndayizana, ndimenye hahita havamo umusatsi, havamo ibaba, havamo n'urudodo. Ati he, ati ndakuzinguye, numva meze nk'uko bakubwira ngo Imana ivuganye nawe, numva nuzuye imbaraga. Ati ndakuzinguye, ati dore bari barakuzinze rwose, biriya byose nakweretse bizakuzaho, ariko noneho kugira ngo umuti ukore utakira n'ubundi uzajya ushyira mu nyanya, urongesha inyanya, ntuzagira umuntu wemera akaranga mu mazi yawe. Iyi nishaba ngo uhaye umuti, namara kuwusuka mu mazi ugahinduka amaraso, nkawurongesha inyanya vuba, nkahita njya kuyamena na undi muntu. Kwa kundi twatizanyaga amazi ku isoko, umuntu ati ntiza nanjye ndoge, wapi reka ubwo nkaryuma mvuga nti nibanga ryanjye. Rero ikizabyica kibi kihe? Urumva Imana yamenye kera nkuko ijya ibimbwira ngo yamenye kera. Byari byo. Mutima wanjye watinyaga abahungu, watinyaga abagabo, watinyaga gusambana. Icyambere mu rwego rw'umubiri natinyaga gutwara ikinyendaro. Icya kabiri natinyaga ko ndamuka sambanye nzarimbuka, kuko wari icyaha gikorerwa mu bugingo imbere, kuko bari batwigishije gatigisimu kwa padiri. Ibyo bintu narabitinyaga. Ndangije ambwiye ati reka nkore kuko umuti ukora, ashaka nawe kunsambanya. Numva rero nkubwire nicyo cyo wakishe, sindi bukwemerere. Ashaka gushyiraho imbaraga, nari mutoya, wari ikigabo kirekire kinini cy'ibyanwa cyatukuye amaso. Ashaka gushyiraho imbaraga, ndamubwira numva nkubwire, nuramuka ushyizeho imbaraga ndahamagara mama, nari muri salo, njye ntabwo nkwemerera. Ati rero ntumubwire, ndi gusa ntabwo nyine buriya urahombye nyine, ntabwo uzabibona, nibishaka bizarorere, ariko njye ntabwo nasambana. Birangira gutyo. Uwo ni uwa kabiri. Umupfumu noneho wa gatatu, nari maze kugira abafiyase, twamusanze ahitwa Kigali, hari ahitwa Hera, aho bita kuri bahita Hera, hirya muri Gasabo, ahantu hari iminara miremire, ndahibagiwemo gakeya. Ntacyo. Umupfumu wa gatatu niho nagiye kurabuza, njyana na mama. Hari imbere agasamwa abantu ntibakubura, bari barwaye amavunja, utakwibeshya ngo urishitura imbaraga se yagutondagiye. Nabo ubwabo ntibakaraba. Yanjyanye ahantu mu nzu yaraguriragamo, avuza ibinyuguri, arajegeza ibintu, anywa itabi, arashyengoza, azana ibintu bita ibyuhagiro bimeze nk'ibizinzi nka isazi. Harangije arabihingozaho umubiri wose, atunda guhumanuye. Ati dore bari baraguhumanije, ati rwose nkuvanyeho abazimu b'iwanyu. Ati kandi abakuru bari kumbwira yuko ufite abazimu bazatuma utabyara, utabona urubyaro. Iwanyu mu muryango hari abazimu bapfuye biyahuye, badashaka kuzabona urubyaro, badashaka kuzakora ubukwe, badashaka kuzabona umugisha. Ati bapfuye bava mu muryango. Icyo gihe koko nza kubikurikirana, barambwira ngo ibyo bintu birahari, ngo hari ba nyirasenge bapfuye batwita ibinyendaro. Kera iyo twataga ikinyendaro baguhaga impyisi zikakurya. Uko yamushonaga ngo yavumaga umuryango. Burya buri muryango ugira ngo umuzimu wawo. Hari abagira umuzimu w'umuruho, hari abagira umuzimu w'ubusazi, hari abagira umuzimu w'umusinzi. Abo bakera bo hambere barabaterekereraga, noneho ngo bagatuza baba bagiye inka, ngo bakabaha amahoro, ariko bagashaka uwo ku ruhande babyoheramo. Wariye kubyo baterekerereje abazimu byaragufataga, bikica iterambere ryawe. Aribyo bariya bavuga ngo ni za karande. Yesu niwe uvura karande wenyine. Cyo nagihamya, ndaje ndabikubwira. Icyo gihe rero
arandagurira ihembe rivugana nanjye gifaru, azimu bitwa gifaru, nibo icyo gihe nari ngeze ku mupfumu ufite imbaraga. Arangije arambwira ati ndaguha ikimenyetso cy'ukuntu uzashaka umugabo. Uwa mbere uzamubona mu gisiga cyitwa sakabaka cyangwa se ikiyoni. Uzajya ubyuka mu gitondo urebe hejuru y'inzu ikinyoni cyahaguye, uzajya umenya neza umugabo uzashaka uwo ari we. Nihagwa sakabaka uzamenya ko uzashaka umututsi, nihagwa kiyoni uzamenya ko uzashaka umuhutu, kandi inkari zawe ntukongere kuzijyana muri wese. Ujye ubyuka ukoremo mu kadobo zitere ku muryango wivura imyaka izindi zimene mu nzira, nibwo uzahirwa mu rugendo rwawe rwose. Ambwira gutyo, ubundi ndangije ndabyizera koko nkajya mbikora buri munsi nkajya mbikora. Ariko Yesu yaranduhuye, yaje kumpa agakiza. Ubwo ndababwira ukuntu ngiye kugera ku wundi mupfumu wa kane, ari nawe wantuburiye amafaranga akayamara, nawe nari maze gucuruza yose akayatwara. Mbagerera no ku cyatumye ndeka abagabo kubaraguzaho nkaraguza ku bagore bo batazambwira ngo dukorane icyaha. Turakomeza mu kanya. Rero wowe uraguza, ndakutangariza ko waho kugutera umugisha bagutera umwaku. Aho ubwo buri mupfumu wese yagendaga amereza ibyo mpfundika mu nda ni amapfundo y'udufu n'uduhu n'uduti, ngo nzajye nayo kuzajya ndarukubiri nabyo ngo nibyo bizandina. Nkajya no mu mutima wanjye wiringiye Imana, ariko niringiye n'ibyo abapfumu bamaye, kuko Imana yari yarambwiye ko abapfumu ngo ari ibyegera by'Imana, Imana ngo ivugiramo ngo ikoresha ngo abahanuzi ntabakibaho. Bituma ndundumukira mu kuraguza, ndetse numvaga nzajya nikuzimu cyangwa nkanjye nkaba umupfumu, ariko Yesu amagakiza. Imana ishimwe cyane. Turakomeza mu kanya, ibindi nabyo turabibabwira.